igihe cyo kugeragezwa cyane kunyuzwa mu muriro urumana icyo nzi ni kimwe nawe ubasha gutsinda utamurwaniriye komeza itorero ryawe muri iki gihe cyo gupinga bana n'abanyantege nke b'ubutwari n'ababaguhamye bana nanjye Yesu we bana nanjye ntundeke mababa yawe niho hongere hari ubugingo watukubako ugezeho ku musaraba wawe ubwo niho hari inkomoko y'intsinzi kugurisha rwose bana nanjye Yesu we bana nanjye ntundeke mababa yawe niho hongere hari ubugingo watukubako ugezeho ku musaraba wawe ubwo niho hari inkomoko y'intsinzi kugurisha rwose bana nanjye Yesu we bana nanjye ntundeke mababa yawe niho hongere hari ubugingo watukubako ugezeho ku musaraba wawe ubwo niho hari inkomoko y'intsinzi kugurisha rwose
kufikisha mbinguni. Fuata nyayo zake Yesu Mwokozi, yeye ni njia safi ya kwenda mbinguni. Mpe sasa maisha yako leo, atakufikisha mbinguni. Fuata nyayo zake Yesu Mwokozi, yeye ni njia safi ya kwenda mbinguni. Mpe sasa maisha yako leo, atakufikisha mbinguni.